Yo. तुम घबराओ मत। Igira ubwoba। Station पर उतरकर मुंबई। Turaviramo ku cyapa gikurikira muri Bombay, sibyo? Kumbe ibigabo ntaho byagiye, icyo gitatu cyawe turakirya। हम तो मुर्गी के बच्चे के लिए Abagabo bahise bagaruka। फिर खुद ही मुर्गी मिले तो छोड़ देंगे क्या? Bashakaga ubukoko buto, urumva tubonye inkoko nkuru yo twayanga. Vayo hano. Nyagasani, umukobwa yarakubiswe uwo munsi. Cyagiye chéri we yari yagiye mu Bwongereza, umukobwa yahuye n'ibirara. Wamfashije? कहाँ तक भागेगी? Mushiki wanjye, gira icyo ukora. Umukobwa yabuze icyo akora, gira gutyo yumva ikibati inyuma. Chéri we yari yagiye mu Bwongereza, amubwira ati ningaruka tuzaganira birambuye, ariko amubwira gukingura. Kumbe hari abana bavuye kuri Kadete bari bari ku rundi. Umva, muvuye kuri Kadete, ngiye nambaye rimatango wese bari matango. Hey! Katurore bagiye kubirara barakubita koko. Ni abana bari biviriye kuri Kadete, bari mu nzira bataha akazi kabo, uwo munsi nibwo bagatangiye. Umwana ahita aza kubereka ati dore n'abandi bana bari bashimuswe bari hano, ni abasirikare. Abasirikare binjiye hano, baza bafunga inzererezi zari zashimuse abana. Karipa n'uwo munsi yatabaye abana, abasirikare baramusezereye. Bana ubwo dutabaye umwana, barongera akanyenyeri ku rutugu, tugira ubunyenyeri bwinshi butumurikira. Umukobwa uwo munsi yatabaye abana b'abakobwa. Chéri we yari yagiye mu Bwongereza, yamubeshye ko agiye kuvuza mama we mu cyaro, ataramubwiza ukuri. Bimeze bite byuko ari umukire? Umukobwa mu nzira ari kugenda yatabaye abana. Ibi ni ibyabaye bitari biri muri ya agenda tubashije kumenya. Umukobwa ari hano, telefone katorori. Hi. Bite, umeze uti? मैं ठीक हूँ, तुम कहाँ? Zereze uri muri Goa? नहीं सच। Oya. Mumbai जा। Garutse muri Mumbai. बहुत लंबी कहानी। Byagenze bite? Ni inkuru ndende. Umusore mu Bwongereza. 25 लड़कियों को कुछ गुंडे Nateze gari ya moshi yari irimo amabandi menshi, bari bashimuse abana 25, nabashe kubatabara. कर मैं वापस मुंबई जा। Ubu ndi mu nzira mbasubiza muri Mumbai. Umeze neza chéri? मुझे ठीक से बताओ क्या। Byagenze bite? घबराओ मत। Ntugire ikibazo, ntacyambayeho। Are you sure? Koko? अरे, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। Meze neza, meze neza, ntaribi. तुम भी ना कल। Karipana, nawe ujya ukabya। वैसे तुम्हारी यही आदत मुझे Ariko wa mukobwa we, nicyo ngukundira। कौन सी आदत? Bw'iki se? दूसरों को मदद करने की। Ufite ingeso yo gufasha abantu cyane। पहली बार देखा Bwa mbere nkubona जब तुम किसी gate wari uri gufasha abana babana n'ubumuga kwambuka ikintu cy'ikinogo। तुम्हें किससे? Ibyo ubizi ute? Yamubonye icyo gihe ari mu modoka। अरे, अभी तो बहुत सी चीज Wa mukobwa we, ni byinshi ntarakubwira। सुनोगी तो चौंक। Ibyo bintu nimbikubwira uzatungurwa। बताओ। Rekera ibyo bikabyo byawe, umbwire। जब Ntabwo nabikubwira kuri phone। मैं तुम्हारा चेहरा देख Ndashaka uzabikubwira turebana, ndebe ukuntu uzahinduka.